no kuvuga ngo imirimo ibiri yananiye impyisi. Nimba wigereranya n'impyisi imirimo ibiri zakunaniye. Okay. Ntabwo imirimo ibiri yananiye umuntu. Imirimo ibiri yananiye impyisi. Kandi nturi impyisi. Ahubwo nkibaza nti kuki bavuga ngo mwe mu mategeko iyo bagiye gusezerana baravuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu. Numva bagashyizemo kandi kantu kavuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa divorce. Kora ko divorce nayo. None se divorce ni urupfu? Reka nkavuge nanjye wenda nkishyiriyeho ku isi. Isomo ry'abantu ku muntu ni umuntu. Nibyishimo by'abantu ku muntu ni umuntu. Buri kimwe cyose cy'abantu ni umuntu. Utekereza iki ku mafaranga? Wemera ko amafaranga ari byose? Amafaranga si byose. Amafaranga bafite abantu. Amafaranga yakugurira ibyishimo by'amasegonda bro. No, kagura inkweto still gahengama kuko ntago yarangije ngo nta mafaranga yaguze igitsinsino amafaranga agura taro y'inkweto. No nibyishimo ni igitsinsino. Uri gutinya amahwa, uri gutinya ibiki, urokura mu rukweto ushyire mu rundo ariko still uri kuramira igitsinsino. Igitsinsino rero niyo mahoro wambazaga. Urupfu ni isomo ryiza kandi ni defense y'ubuzima bwa muntu. Niho graduation. Ni aba ya graduate. Urupfu ni graduation. We abarangije kwiga. Agatusiga mu kindi kigo tukikomereza. Ariko iyo graduatinze nabi amanota yawe nyine urayumva. Ni ugusiga inkuru mbi musozi. Ati kigiye ariko cyari icyambuzi. Aterega n'undi ati uburaya bwe ntibwabe bumusiga amahoro. Urumva ubu graduatinze rero cyo nabwira abantu mugerageze mu graduatinge neza. Isi ni ishuri. Urupfu ni graduation y'ibintu wigiye muri iryo shuri. Nimba warabara muri refe wararyaga ufite inda nini tuzasigara tuvuga ati nubwo yanditse igitabo cyiza ariko yaryaga. Imana yaduhaye uyu mutwe ngo dutekereze ubuzima bwacu gusa. Nushyiraho ingofero njyewe ntaribyo, ibyo ni ibyawe. Ariko umenye ko utwikiriye ibitekerezo Imana yaguhaye kuri uwo mutwe. Nta kindi. Uyu mutwe akamaro kawo ni ugutekereza gusa. Yes, ibihe byiza kuri ukurikiye Dash Dash TV, kuri ukurikiye City Radio noneho ngaha. Mwamunsabye muri benshi, muramwifuza nyuma y'aho ngiye mbagezaho amagambo yahindura ubuzima y'abantu batandukanye. Nageze ku rwego noneho rwo kuzana abantu bahani wacu. Hari ibitekerezo byinshi nakira, yaba kuri YouTube, yaba kuri radio. Abantu benshi bifuza uyu mugabo. Bivuze iki kuba abantu bashobora kwifuza kubagezaho ijambo ryahindura ubuzima? Nibyo agaciro kuko nanjye nagiye nkurikirana ibiganiro byanyu, ariko navuga ko nyine nanjye hari abo nari bukwifuzeho kugira ngo uzabazane bagerageze batuganirize. Reka mpitine nabivuga nihuse vuba vuba. Uzadushakira umuntu witwa diplomate Nurfasasi. Ubwo ninjiye muri gahunda ya music. Ni umuntu ushobora nawe kuganiriza abantu akababwira ijambo rishobora guhindura ubuzima. Yes. Ubwo twakomeje rero. Oya uzabanza ukabanza ngo ok amaji abantu barakwifuje vraiment ni ikintu gikomeye. Wenda nkeka ko bituruka no mu ndirimbo zawe butumwa utanga, indirimbo yitwa ubuzima, hariyo wise ishuri n'umundi nanjye nkunda kuvuga umuntu ishuri umuntu. Ok hari niyo yitwa ubuzima bwanjye. Ubuzima bwanjye nakoranye na Jay Polly. Ushobora no kuzana uruhinja, indirimbo zawe nyinshi zifitemo amagambo yafasha abantu. Even na Nyabarongo ishobora kugira ikintu ihindura. Buri ndirimbo yose hari isomo.
abashora kuyigira mboreka wenda tuhere amajini muntu iki kuko buri muntu wese nizera ko hari ahantu ava akagira ahantu agera buri muntu wese agira inkuru y'ubuzima hari kurava akagira kuragera ashora kuba kure habi akaba kure heza yageze yavuye kure habi kimwe no kwashora kuba kure heza yavuye akagira kure habi aho se naho tugenda tuhakura isomo buri muntu wese agira inkuru y'ubuzima amaji de black numu ntu first of all wavutse bitinze uzikazapfa ariko hagati yo kuvuka no gupfa akaba yifuza gusohoza ubutumwa runaka yavukiye ku isi ubuniwe hari misiyo mbese yego iyo misiyo ni no gukangurira abantu kuganiriza abantu cyangwa se kubigisha bimwe mu bintu nkunda kuvuga ahanini ntago nabibonye nimba narabyeretswe sinzi ukuntu byagenze ariko nk'ubwiye ngo kwambukanya barongo naravukiye Kigali binyereka ko ari mission ni fite ibintu nyine ngomba gutangaza binyuze nimba nabyita impano nimba nabyita icyo ariko igihari nuko ndi gutanguranwa no mbere yuko mpfa ndi gutanguranwa no kuba we navuga ngo ibyo bintu ndi kubikora ntago nzabona umuntu ari kurengana ngo nzabinyuza muri atara yanjye imana yampaye ngerageze ko wenda namuvugira nimbo n'umuntu wagize ikibazo runaka mu bushobozi nzaba mfite nyine nzatanga uko nifite kugira ngo ndebe ko uwo muntu yava muri ayo majye cyangwa ayo nyine ni gutyo ngiye wemeze uwo ni wa Madrid the Black amaji yavutse ryari Madrid the Black ahayingayinga hari umusaza ukunda kuvuga ngo ejo bundi sha ari kuvuga za mirongo ejo bundi ngo muri 32 sha ngo urabize navutse mu 1990 navutse ku munsi ku itariki enye z'ukwa karindwi ngira ngo babazi amateka y'u Rwanda bahita bumva umunsi wari we mu ndirimbo tw'uruhinja narabiririmbye ngo ku ijoro ry'iya kane ukwezi kwari nyakanga nanjye narasesekaye kuko sinari kwanga so ubwo mba mvutse kuri uwo munsi navukiye mu bitaro bya gisirikare i Kanombe bangahe uri wa kangahe baba nago ibintu by'abana njya mbigenderaho cyane kuko wabona bakiyongera wabona n'uyu munsi mvukira mu bandi bana yego ni amashuri nize amashuri atandatu yisumbuye ubundi ariko ishuri rya mbere nize rya kaminuza n'isi kubera iki kuko nayisanzeho nta ruhare mbigizemo kandi ngomba kwakira ibyo mpabonye nubwo nguko isi niryo shuri ngira ngo hari indirimbo nakoranye na Melody two turi ku ishuri kuva kera abantu barayizi isi ni ishuri rero hari ikintu cyitwa ubumenyi hakabaho hari umumenyi hari umunyabwenge hari ubwo ndi kubikubwira kugira ngo wumve icyo kibazo warumbaje habaho umumenyi hakabaho umunyabwenge hakabaho aba bantu b'abasherisheri n'abaki udashobora ku umushabitsi hakabaho hari kategori nyinshi z'abantu bigendanye n'ibyo byo kuvuga ngo ku isi nyine ishuri ibiki n'ibiki kuvuga ngo hakabaho umunyabwenge rero ni ukoresha abo bantu bose umumenyi ni uwagiye akabyiga mu ishuri umushabitsi ni wa wundi nyine uraho ngaho nanjye rero nabuze ahantu nikarasa nimba ndi umumenyi
uri muri byose niba ndu umunyabwenge niba ndu umushabitsi ariko kure wageze haba hari na kure wavuye yego ushobora kutunyuriramo gato wenda ibyo ugezeho ubikesha iki watangiye ryari wenda tuje no muri kariyeri y'umuziki ukuntu byatangiye biri hasi kugeza kuri uru rwego abantu bashobora kukwifuza ibyo nagezeho byose mbikesha abantu ibintu nabantu ntago navuga ngo nagiye kanyarira ndasenga kuko abantu bose bagiyeyo ntago bigeze bifuzwa nk'uko wabimbwiye kubana n'abantu abantu ni wo mutungo wa mbere kuri iyi si ntago umutungo ari bibiliya ntago umutungo nunajya muri bibiliya uzasanga ikwigisha kubana n'abantu ageza kwigisha kuyisoma cyane no abantu rero nibo bangejeje kuri iyi level numva ndiho kandi ngerageza kutazarekura abo bantu yego kuri wowe ubuzima busobanuye iki ubuzima ni ubuzima kuri njyewe nicyo ukoresheje ubwo buzima urugero ntago kubura umunyamakuru urugero bikuyeho icyambere nicyo ni inkuru uvuze ntago ari izina witwa nk'umunyamakuru ahubwo nicyo Maria ubwo bunyamakuru bwawe kuba ndi umuntu se bimariye ni igiki uri guhanga ni igihangano wahanze ntago ari izina ndi umuhanzi tout simplement no icyo wahanze ni igiki bimariye iki abantu abo bantu wahangiye wabafashije iki ariyo mpamvu wumva wenda ibiganiro by'abantu benshi babikunda ntago ari uko ari dashimu dash dash nicyo bibasayidiraho kubaho neza no kubaho gute kubaho nta kibazo ufitanye n'umuntu niko kubaho neza yego wariye igifu nicyo cya mbere buriya ariko nanone ubumeranye neza n'abantu kuko no ariko icya mbere ni abantu kuko abantu bashobora kuba bafite ibiryo bakaguhaho wowe nta kintu wowe bitewe n'icyizere gusa first of all ubana n'abantu ibindi byose bizaza yes kuko abantu nibo bafite ibiryo abantu nibo bafite imyenda nibo bafite amafaranga ariko nta biryo nzi bifite amafaranga nta n'ibiryo bigira abantu nta n'ibiryo bigira abantu ahubwo abantu bagira ibiryo Ok, utekereza iki ku nsinzi ibanga ryo gukabya inzozi ni irihe ibanga ryo kugera ku nsinzi nawe hari inzozi wari ufite ugitangira umuziki hari inzozi wari ufite ugitangira uyu mwuga nanone ukora gukanika amafirigo cyangwa se kuyakora ejo bundi nahoze mbona waranakoze firigo mu ishusho y'agaseke Ok mbo gukabya inzozi biraharanirwa nubwo uba wumva ari inzozi nta muntu uzazi gukabiriza iyo ushonje ngira ngo ni wowe ubyumva nta muntu ushobora kukumenyera ko ushonje iyo ufite inzozi rero nzigereranya n'ibise by'umudamu iyo ari kugise ni wowe wumva ko ari kugise so inzozi ziraryana rero ngira ngo ukomeje kuri icyo kintu cya firigo naraye amajoro nicaye ndi gukora iriya poroje yanjye niyo narotaga akantu gatoya nakongeraho narabyukaga bivuze ngo ntago nigeze ntekereza ko hari umuntu uzava hirya no hino ngo aze kurangiza ibintu nanjye natangiye gukabya inzozi rero ni wowe uba wazikabije nta muntu ukabyirizwa inzozi na mugenzi we bivuze ngo rero gukabya inzozi ntibiri muri wowe niko mbifata gukabya inzozi ntabwo nzavuga ngo reka nange urugero hari ukurota umuntu agwa mu cyobo ntabwo nzarota amaji ari kugwa mu cyobo na dashi dashi twese tumanuka tugiye kwikubitamo ninjye ubona ndi kumanuka yes rero bimeze nk'ibyo n'inzozi ni wowe ku giti cyawe ugomba gukabya inzozi zawe ok kandi uzahuriramo n'imbogamizi ntago ari ugupfa kuzikabya ni nka
ni nk'urugamba ni urugamba ubugiye kurwana rwo kugera ku kintu runaka ugomba guhuramo n'imbogamizi uzifata ute muri ubu buzima kuba buri gihe umuntu ahora yiteza imbogamizi ikintu cyose ukoze ntihaburamo imbogamizi yego mbere rero yo gukabya inzozi ugomba kumenya ko harimo imbogamizi ahubwo ukashaka uburyo ugomba kurwana n'izo mbogamizi kugira ngo ukabye za nzozi nge rero ukuntu nzifata nzifata nk'izimpa kuraje imbogamizi yes iyo mpuye n'imbogamizi mu kintu ndi gukora mpita mbona ku cya kintu ndi kugisatira ariko hari ikindi kintu kiri kumbangamira kukigeraho nkahita ndwana rero no gushaka ukuntu icyo kintu nkindwana nacyo nyine imbogamizi nanone zibuze cyaba ari ikibazo nimba ugiye Remera uvuye Kanombe utwaye imodoka nkuhure na mbutiyaje kugira ngo wihute ugereyo hari igihe ushobora gukora akisida ugeze ku cya Mitsingi kubera iki umuvuduko wari uri kugenderaho so imbogamizi rero ziza nubwo iba ya mbutiyaje ariko hari ikintu iramiyeho ku buzima bwawe hari igihe njye mbabona benshi ngo mbutiyaje nguza mbutiyaje iraha impamvu y'iriya mbutiyaje ni ukugira ngo ugereyo amahoro wowe ntabwo ubyumva ko ariya mbutiyaje yabayeho kubw'impamvu wowe urashaka kwihuta uri kuguruka ikindi noneho nababwira ni uko nkunda gutanga urugero kuri Kanombe na Remera na peyaje n'ibiki hari igihe wirukanka uvuye ku giporoso muri feruje uri kwihuta ujya mu mujyi nkagusanga ku gishushu uparitse hari ibintu byitwa feruje byagufashe rero nawe nkibaza iyo wirukaga ukongera zarekura nkagufatira peyaje so rero ikintu cyitwa ubuzima cyangwa se ntago ari ibintu bihutisha ntago bihatiriza no nibibaho genda gakeya mu buzima kandi uzabugendamo neza wishimye ni nko kuvuga ngo mugiye kurya muri resitora uri gucuranwa ngo hari akazi kari gupfa wabiriye igice ukarya ukarekera ariko sinabisigaza none bigiye kukuniga ugenda uruke mu biro romba ntago ari ibintu rero ni nagutyo rero ubuzima bumeze ntago bajya bahatiriza ubuzima genda gake uko bugutwaye nawe butware muragendana neza wari wabona hari dance abantu babyinana slow ntabwo ushobora kubyinana n'umuntu uwo ubyinara gato ni abyina zuka ni kuri ubuzima bwacu bumeze wowe uri kwihuta mu njyana ariko we ari kugenda gake ariko iyo mugendanye gake murakabyina akaziki neza so rero hari abantu bashaka gupushinga utekereza iki ku buryo umuntu yakoreshamo igihe cye neza urumva n'igihe nacyo yes ni ikintu abantu benshi bahora bavuga igihe ni amafaranga iki kuri ama G The Black atekereza iki ku gihe urumva mu gukabya inzozi igihe kigomba nacyo kigomba kuzamo nibyo nakubwiraga rero igihe kiri muri bimwe mu bigize ubuzima bw'umuntu uko ugikoresheje niko ubuzima bukugendekera nimba uri kugenda reka ngaruke ku kantu nkunda gutanga urugero nimba uri kuva Kanombe ujya Remera ukagenda gake icyo gihe uri gukoresha kukore gake uragereraho igihe wakoresheje muri wowe ariko simvuze ngo ugikoreshe nabi igihe tukomeze kuri urwo rugero rwa mbere rwo kudahatiriza nacyo nimba koko ufite igihe cy'uko ambutiyaje iri gutuma utagererayo ku gihe ushobora guparika imodoka yawe ukanyaruka n'amaguru cyangwa ukagenda na moto uba ukoresheje igihe kuruta kugira ngo ugende mu modoka uragereta ngo igihe ngo cyangwa ndi guta igihe ugonga abantu ushobora gufata igihe cyawe ukagikoresha mu bundi buryo si ngombwa ko ibyo wapanze igihe cyo kigumaho
igihe cyo ugomba gushaka strategy yindi ugikoreshamo mu gihe ubone bya mbere byanze ariko igihe cyo nabo kivuga ngo ngo oya ngo reka ngo igihe baragitereta wow ukagikoresha uko igihe kimeze wow nta gushobora kumbwira ngo hari kugwa imvura ngo nago njya ku kazi kandi warangije kubwira ko kuri City Red ikiganiro gihari hari ukuntu bigenza icyo gihe abo bantu wijeje ko icyo gihe uri kuri microphone bagomba kukumva nubwo batazi ibyo wanyuzemo kugira ngo uhagere icyo rero njye wigihe cyanjye nuko ngikoresha yego ya uri muhanzi urakanika amafrigo urumva uri umutekinisiye umutekinisiye ko nabyo bifite ahantu bihurira kare wigeze kumbwira ngo harakaru nari nakubajije nubaza ukuntu abantu bajya bavuga ngo imirimo ibiri yanani impyisi wowe ubyizera gute ibijyanye no gukora no gukora ibintu bitandukanye kandi hari abahanga bajya bavuga ko iyo ushaka gufata nk'urukwavu rumwe mu mwavu icyenda ziri aho hanze uhanga amaso rumwe akaba ari rugukurikira iyo uruhanze iyo uhanze amaso zose ugashaka kujatira urwo ubonye zose ziragucika ariko iyo witaye kuri rumwe uragenda ukarujatira utekereza iki kuba umuntu singa ku kintu kimwe nk'uba maji akaba ari gukora hip hop gusa atitaye kuri ibi bindi cyane ko n'umunyarwanda yavuze ngo imirimo ibiri yanani impyisi icyo kintu hari proverbe zagiye ziza imigani y'ibigenurano ngira ngo kugenura sinzi ukuntu abantu babifata kugenura ni nko kubwirwa benshi kumva bene akumva bene ngo yabateye ibuye mu mbuga bw'imotsi ariko ntago bayumva nk'ukuntu umuntu waciye umugani abashatse kuvuga ni ukuvuga ngo imirimo ibiri yanani impyisi nimba wigereranya n'impyisi imirimo ibiri zakunani okay ntago imirimo ibiri yananiye umuntu imirimo ibiri yananiye impyisi kandi nturi impyisi kuki se wumva kugomba kuba impyisi nimba ikunani uwo wigize impyisi icyo rero nicyo nakubwiraga ntago imirimo ibiri yananiye amaji de black ni itatu nine n'itanu yananiye impyisi kandi sindi impyisi ku bijyanye se no gufokasinga ku kintu kimwe gufokasinga ku kintu kimwe reka mpita nguhindi byabangamiye nanone abakunzi bawe b'umuziki wenda hari indirimbo wakabaye ubungubu ok reka mpite nkujyana muri proverbe nta uneza rubanda icyo ni kimwe none n'ikindi kuri ibyo bintu wari umbwiye by'imirimo ibiri yananiye impyisi iyo usesenguye neza ukareba usanga hari umugani uvuguruza wa wundi kugira ngo wumve ko abantu bari abahanga cyane imirimo ibiri yananiye impyisi ukumva undi ngo udakora ntakare ibyo rero ni amasomo bagendaga batanga ariko abantu ntibayumve uko bagakwiye kuyumva none se ntago uzi umuntu uba ari umwarimu hari n'umushoferi ni uko yasobanukiwe ko atari impyisi baranyura hariya ibyo rero abantu bari kuvuga ngo we reka mfokase ukumva undi mugani uvuga ngo uwaciye wa undi ngo imirimo ibiri yananiye impyisi akoze undi uvuga ngo ubagarira yombi n'irizaruma none se wabagarira yombi gute imirimo ibiri yananiye impyisi roma so abantu bajye bumva proverbe bamenye n'icyo umuntu ashatse kuvuga hanyuma utekereza ikuru urukundo rufite ikihe gisobanuro kuri amaji de black urukundo ni ishavu urukundo ni kimwe muri shapitire z'ubuzima iyo rwaguhiriye ruraguhira iyo rutaguhiriye rurabikwereka direkite ntabwo bitinda urabibona kandi bikagaragarira n'abantu ibintu ni nko kwitsamura nta muntu ujya uhisha kwitsamura cyangwa gukorora ukirukanka ukabifunga ariko birangira witsamuye niyo mpamvu ujya kumva umuntu yiyahuye umuntu
biba byamubayemo byinshi urukundo rwahira umuntu gute ni rihe banga na banga ribaho byo guhirwa n'urukundo nuko imahoro neza kwiyakira tu yes kuko nimba reka tugaruke ku kintu kitwa divorce n'umuntu ubu ngubu hariho ko divorce ni nyinshi cyane yes ugiranyije no muhenda byakera niba ariko nabi yes ntago divorce yagakwiye kutubera imbogamizi yo kugira ngo dukore amakwe natwe ngo dashimu yakoze divorce babanye igihe iki n'iki nange reka mbyihorera aho ngaho ugiye kwinjira mu buzima bwa dash dash ntago uri kwitekerezaho niyo nindi nikosa abantu bakunda kugira amajerari ku gikabuga ahura na moto iramugonga ahura na moto yagonze umuntu urugendo rwanjye rwo ku gikabuga ahita mvuga ati nange bashobora kungongera imbere iryo nikosa abantu bagira nari mfite itike y'indege yo kujya Canada noneho numvishe accident y'indege itike ndayihagaritse Canada nange sinkigiyeyo ntazapfa nk'abo ngabo iryo nikosa ryo kwishyira mu kimbo cy'undi muntu so ibyo rero byo kuvuga ngo umuntu urukundo banganye bakundanye yes divorce zigomba kubaho ahubwo nkibaza nti kuki bavuga ngo mwe mu mategeko iyo bagiye gusezerana baravuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu numva bagashyizemo kandi kantu kavuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa divorce kureko divorce nayo none se divorce ni urupfu kandi abantu baba batandukanye ibyo ni ukubeshyanya rero wati ngewe runaka ntemeye ko tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa divorce mukaba municaye mubizi atari urupfu rudutandukanyije ni divorce hari abavuga ko divorce ari amahitamo ya nyuma wenda ya nyuma nyine ku kantu kazajyemo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa amahitamo ya nyuma ariyo divorce rero icyo navugaga ku rukundo ni icyo ariko urukundo nta muntu urugenga nk'ibitotsi wari wajya ku buriri ngo uhite usinzira ngo ngiye gusinzira wowe uraryama ugashiduka wasinziriye ntumenye n'igihe byaje ntuzi n'ahantu buri ukaza gushiduka wabyutse rero ubuzima bw'urukundo ni uko ibi ngibi tuba turimo by'urukundo ni turi mu bitotsi gusinzira no gukanguka gusinzira no kurujyamo gusinzira no gukunda gukanguka ni divorce cyangwa ni urupfu wabyumvise ubu ni ubuzima buri hagati na hagati ariko nago n'ubuzima bukomeye butoroshye namba kuko iyo uryamye ntubuzi nimba uri bubyuke wowe ubona uryamye so urukundo rero narwo rumeze gutyo kuri amajina forumiri hari wenda y'ukuntu yabisigasira bikaramba bikamera neza ni ukuvuga ngo rero ukuntu kuri amaji bimeze ubwo mbijyanye n'ibitotsi kwa kuri navuga ni ugusasa ahantu heza harara nteguye nimba ari kamambiri ndi bubyuke nambara nkategura kuvurori imeze neza tanuka imeshe isa neza ninjira mu rukundo rwanjye uri kubyumva kubisigasira nibyo nta kindi kintu udasigasiye ahantu uri buryame ngo habe hasa neza umenye ko hari oxygene hameze neza nimbyuka yes ni gutyo bimeze ariko bihira bake nakubwira ko ari abantu bake baryama bose kandi umubiri ukeneye guhumeka so rero ngewe urukundo ni uko ndufata niyo mpamvu ujya wumva n'abantu barahira indahiro zikomeye bavuga ngo imana izabimfashemo ntabwo ari umuntu uwo ari wese wabyifuza ariyo mpamvu iyo umuntu agiye kuryama atera isengesho mana niriwe mvuga nacumuye hari benshi bari mu bitaro akadashaka kwibutsa imana kandi imana ibizi urumva ibyo ni uko ushaka kuyiryarya ati hari abariye ibyo imana ibibizi vuga uti imana ngiye kuryama
bana nanjye iryo nisengisho riri sempre atari ibintu byo kwirugujya kuyibeshya ngo navuze ngo narebye ndacumura ngo navuze ndatu ibyo imana ibibizi vuguta imana dore ndaryamye mu gitondo uvuga ati ndagushimiye ko yahamarido nicyo kurya uyu munsi ibyo bintu bindi byo kujya kwibutsa imana ntago imana bayibutsa ntago imana ari umuntu kuyibagirwe urambwira ko imana itazi ko hari ibitaro bya Ruwa Faisal habiryamyemo abantu wowe dashimu ni wowe ugiye kwibutsa imana ko ibyo bitaro biryamyemo abantu ibyo ni uguta umwanya vuguta imana dore nkwishyize mu biganza nubwo tutazi nimba inabifite ndaryamye wabyuka ndagushima ibindi mana urabona ibyo bintu uri kwibutsa mbifata nko gufata umwarimu ukamwibutsa amasomo yari ari kukwigisha nimba tica aje mu ishuri ukamubwira ngo tica mfite ikibazo ngo kane gukuba kane ngo buriya ni cumi na kanga cumi na gatandatu tica yarabiku ibyo ngibyo ntabwo uri arabizi ni nko ikibumbano cyabwira umuhumizi ngo no eh imana wowe kora ibyawe ni imana yawe nimba uyizera ibindi byihure ibyo rero bimeze nk'ibyo twaganiragaho by'urukundo hanyuma ubushuti busanzwe ni ubushuti bwakabaye bumeze buti ubushuti gutya abantu b'inshuti ubushuti busanzwe buragoranye inshuti nyayo ni inshuti yakabaye imeze iti inshuti ya nyayo ni inshuti yagakwiye kukugenda hafi mu bibazo kurusha kukugenda hafi mu bisubizo inshuti uzabona mu bukwe ukayobora ku kiriyo ni inshuti ihatiriza ubucuti inshuti izaza kureba wabyaye ikaza n'ibitoki n'inkoko n'amafanta wajya ku warwaza umwana wabwira ngo ko umwana wanjye arwaye wantije imodoka nkabimujyana kwa muganga akayikwima iyo ntago ari inshuti rero ubucuti nabwo burakomeye cyane ntago ari ikintu kiri aho ngaho gusa hari icyo bita guharara kuko dashima umukeneye iki reka musure reka mutwerere afite ubukwe gutwerera umugeni utazasura birutwa no kutamutwerera amen nibyo ngibyo abanzi umuntu yabana nabo gute abanzi rero nta mpamvu yo kubana nabo kubera iki icyiza ni uko wamenye ko ari umwanzi ngira ngo umwanzi ahubwo nyine umubana nawe kugira ngo wamenye ko uwo muntu ari umwanzi nta mpamvu yo kubana nawe mubera umukunzi mu buzima busanzwe nawe wihita uba umwanzi kumenya umwanzi wawe ntibivuze ko ugomba kubona umwanzi we rero kuko wamenye ko ari umwanzi mugendere kure ariko ntumubere nawe umwanzi kuko ntakikubwira ko nawe atamenye ko uri umwanzi we ntabwo ugomba kubana n'umwanzi mukundire ku ruhande umenye ko akwanga ubyihorere umwanzi wawe ubana nawe ute impamvu rero nkubwira ko utagomba kumubwira ngo wa mwanzi we singushaka nuko bavuga ngo nta muntu ubura icyo akenera ku wundi nubwo ari umwanzi hari ikintu ushobora kuzamukeneraho niyo mpamvu utagomba kumwihenuraho gendera kure ye kuko n'umwereka ko nawe wabaye umwanzi we cya kintu n'ukimukenera ntacyo uzabona amen ni gutyo imana uyibonera mu ihendorerwamo imana nyibonera mu ntago imana nyibonera mu mutwe wanjye urugero nk'ibyo byose twavugaga iyo mbyutse nzi ko hari abatabyutse ntabwo ariko abasinzira bose bakangu yego aho imana iba yanyiyeretse iyo niyo ndorerwamo ndeberamo imana iyo ndiye abandi batariye
iyo ngiye muri studio nkakora indirimbo igakundwa abantu bakayiceza hari abandi nabo bagiye muri iyo studio the same microphone ari imwe haba hari batanze n'amafaranga za giti nibiki ngiye nta giti natanze nkumva abantu bari kwadashimwe bari kuvuga ngo tukeneye Madrid the Black iyo niyo ndorirwamo imana nyiboneramo wow iyo mbi Kigali mu Rwanda ndi mu bahanzi bashobora kuba bafite inzu babona akazi bakora iki iyo niyo ndorirwamo imana nyiboneramo umva abandi babajyanye mu bigongororamico abandi barafundwe ngiyewe nta kintu mba narahaye imana niyo ndorirwamo mboneramo imana ntago imana nzayibonera mu kiliziya mu musigiti nzayibonera mu bikorwa inyereka no gukunda abantu ni cya kintu nahereye kare mvuga abantu nibo bagusabira imigisha nk'ubu ngiye ndabizi ko ari abantu bansengera gusa ntababwiye kuvuga ati ku mana nimba mani yaduhaye na biriya bigori n'ibyo bijumba umusubiriza aho yakuye ni ukuvuga ngiye bandi uhuyisengesho nibyo ninjye wagakwiye kuba nabikoze ariko babinkore abantu nta nkoko izagusengera nta hene izagusengera nta rukwavu ye abantu aribo bintu ku ruhande rumwe adashobotse yes umuntu si inyama n'amaraso n'amagufwa umuntu ni ikibyihishemo ariyo mpamvu nakubwiraga ngo kubana n'abantu iyo ubonye umuntu umenye ko ari umwanzi igendera kure nabimenye wowe mukwepe n'umuhura muramutse mwaramutse ariko umenye ngo urandamuzi ni umwanzi wanjye wigendere kuko ntuzahane ejo muzahurira kandi none ikintu nakubwira kindi hari igihe umwanzi ava mu mukunzi ukomeye yes hari igihe ariko ashobora kuva mu mwanzi ukomeye cyane urumva niyo mpamvu rero nkubwira ngo ni ibintu umuntu agenda ajya akwepa hirya no hino gusa iyo bakubwiye ngo umugabo ngo yishe umugore we baragiye bagafata ibendera ry'igihugu ngo nemeye ko uyu muntu ambera umugore babyaranye gatanu ahubwo abana babo ibyo bintu niyo mpamvu nkubwira ngo urukundo nta formule ruba rufite ntiwamenya ibyo ari byo muri make wari wabona umwana w'umusazi ufite ubumuga bwo mu mutwe wirutse watoye amashashi wari wamubona waramubonye w'umusazi ntaho ndamubona uzi impamvu nuko ataba yarishoye mu bintu bigendanye n'ubuzima bwa muntu urugero abatarahura n'isi cyane we nta kintu abazi dusazwa n'ibyo tubona umwana niba byutse akirira agakina agatenesi pointre ragenda iryame ariko wowe nuryama utekereza ati ejo karunaka amafaranga mufitiye niho bikurizamo ubusazi ugasara ukiruka bane indobo inzu ukwezi kwageze muriro washize amayinite yanjye umwana ntago ibyo we bimureba tu simple mu mwana ari ku isi nk'ibaba niyo mpamvu rero nkubwira ngo gukura ni nk'icyaha wansubize bwanyu warabivuze warabivuze yes ibyo narabiririmbye gukura ni nk'icyaha ngo wansubize bwanyu kuko nabwiye umwana ngo ku isi wahageze urarira wari wabona iki umwana arakomeza porici mituweli bamwishyurira biki n'iki ariko ngira ngo umwana nabwiye icyo gihe nimba kiriho yarakuze yavuga ati nimbe na cya gihe umbwira ngo ndarira so ni gutyo nyine ibintu biba bimeze ibyishimo ubitekereza hehe ibyishimo ni inzozi reveye yanjye yo ni umubuno urutozi urumva kuri kibogwe wanabiririmbye ko ari inzozi ibyishimo ntago wamenya wamenye ibyo ari byo ari ibyishimo ahubwo biba umubabaro ibyishimo ni inzozi ndakubwira ngo ibyishimo ni inzozi kuko wari wavuga se ngo ngiye kuryama uyu munsi ndarota nubatse etaje wowe urota waguye mu cyobo
wabonye amafaranga n'inzozi ibyishimo rero birashuka ibyishimo kuri njyewe n'inzozi kuko simba nzejo shobora kuvuga ngo ugiye muri anniversaire y'umuntu ugatwara imodoka ariko ukagongwa hano hirya bivuze ngo ibyo byishimo wari ugiyemo ntago wowe wabyishyizemo ko ugiye mu byishimo ariko ni inzozi you never know uko ugende rero ni wa mushonje warotagari iyo urose urya ntibivuze ko igifu cyawe cyuzu hari uzura ibyishimo byo kubya ntago ari igifu umuntu se yagumana ibyishimo gute wenda niba hari icyo ubitekerezaho wowe wishima ryari wowe witwa ko wishimye ryari iyo nzi ko nta muntu mfitanye nawe ikibazo nibyo byishimo ndi mu bantu nta kibazo mfitanye n'umuntu ariko aravuga ko ibyishimo ari amafaranga ibyo ni ibyabo ari ibyo kurya amafaranga ni ibintu amafaranga ni ibintu ibyishimo ni ibindi bindi ibyishimo bitandukanye ni n'amafaranga amafaranga ni ikintu kiri liquide ni ikintu gifatika kandi gifatika gishobora no kurekurwa urumva agatuma ujya gushaka ibyishimo amafaranga ahanini atuma ujya gushaka ibyishimo harabarara mu night club bari guceza hariya niyo baba bagiye gushakira ibyishimo harabamwe ibikoresho bikaze kube ibyishimo ariko niko wakunda ushobora kuba ufite ikibazo cyo kwishyura inzu ubamo ukabona ibihumbi icumi uyishyura cumi na bitanu ukajya kuyanywera inzoga ngo n'ubundi se ngo icumi ngo ntago landlordi ngo ngarebe yafate ukayamara ariko ya nzu nanone ntago wayishyuye n'ubundi urasubira mu kababaro washatse ibyishimo by'akanya gato kumba ahubwo wari uri kubihunga iyo umuha iryo cumi ukamubwira uti naya nari mbonye bari kuba baravuga ngo ukorora acira abagabanya urarinyweye icumi sitira inzu ntago yishyuye urakwepye ugiye kwiruka none ushaka yo kunywa ndi kugira ngo ugarure ibyishimo bike by'akanya gato so ibyishimo rero ni cya kindi nakubwiraga abantu nyir'inzu umubanye neza nk'umuntu wabimusobanura akabyumva abantu rero nibyo bintu ni byose byose kuri wowe ikintu kiri byose ni abantu kuko nibo bafite amafaranga nibo bampa ibyishimo nibo babaye nk'isomo nibo banyiba nibo ngurira nibo bangurira nibo abantu nibo somo ry'umuntu ubundi baravuga ngo reka nkavuge nanjye wenda nkishyiriyeho ku isi isomo ry'abantu ku muntu n'umuntu isomo ry'abantu ku muntu n'umuntu n'ibyishimo by'abantu ku muntu n'umuntu buri kimwe cyose cy'abantu ni umuntu very good utekereza iki ku mafaranga wemera ko amafaranga ari byose amafaranga si byose amafaranga bafite abantu okay umuntu yakoresha ate neza amafu y'abana gute nayo neza yabanza kubana neza n'abayafite nibwo yaba ari kuyakoresha neza wowe se ayafite yaba yarayakuye se ayakura ku bantu mbwira ndagusobanura urimo urashaka amafaranga urayabonye wayakuye ku bantu wagafashe ute se noneho urayagize uyakuye ku bantu yashyire mu bantu nayo n'abantu urayagumisha muri ba bantu wenda ejo bazagera bayagusubiza ariko abantu nibo mafaranga yes kubera icyo uvuga ko atari byose hari abantu bavuga ko ari hafi ya byose amafaranga wenda icyo atagura ni ibyo bindi wavugaga amafaranga yakugurira ibyishimo by'amasegonda bro ntabwo ari ibirango by'iminota no ni ukubyina bikarangira ukaciza ukagura inkweto sitiri igahengama kuko ntago yarangije ngo nta mafaranga yaguze igitsinsino amafaranga agura taro y'inkweto n'ibyishimo ni igitsinsino uri kubyumva uri gutinya amahwa uri gutinya ibiki urakuramo urukweto ushyiremo urundi ariko sitiri uri kuramira igitsinsino igitsinsino rero niyo mahoro wambazaga
ashobora kwiyambarira ibirenge sitwagera mu mugi cyarimwe cyane ariko wowe amafaranga ni iki kuvelcre ni gifuniko kikayi ntago ikayigizwe n'igifuniko ikayigizwe n'ibiri muri iyo kayifunitse sinzi ni muri kubyumva ntago initiative y'igifuniko ihindura inyigisho iri muri cyo mahunga kuri amajise bibaho ko ibyo byishimo bya byigice bya tinda bya mari byahoraho yego oa njewe ntago bipfa kumbaho cyane ariko urumva amafaranga gura ibyishimo byigice ese ufu gufite menshi ni wagura aho bwirora naba nta amafaranga abaho ibyo bintu ayo mafaranga naba ndi kumwe n'abantu nubundi bigaruka tujuru ko iyo mbuze iyo mbuze umuntu umwe wari inshuti yanjye mu buzima mbomeze nkubuze miliyoni mu gihumbi nari mfite kubera ko byose n'abantu n'amafaranga n'abantu iyo ariko kana umuntu umwe wari inshuti yanjye mu buzima bwanjye haba hari ni miliyoni imwe mbambuze mu gihumbi nari mfite igihumbi gisanzwe bijya ngo ni miliyoni igihumbi iyo mbuze inshuti imwe mba mbuze miliyoni mu gihumbi wari ufite kandi noneho ntarageza n'ibihumbi bibiri bishatse kuvuga iki umuntu ni uw'agaciro mu buzima bwanjye kurusha amafaranga byumvikane igihumbi ubuse mbisobanure ngo iki tuvuge ngo iyo mbuze ariko byumvikanye ndabyumva cyane sinari nagera kuri revo yo kutunga miliyoni nta bibiri ufite nta n'ibihumbi nani ufite igihumbi ariko ubuze inshuti ni ukuvuga ubuze miliyoni yarashamikiye kuri icyo gihumbi yesi nibyo ngibyo umwe mu bantu bakoresha imbaraga bakanakoresha n'ubwenge icyarimwe kuvuga hari imirimo ukoresha nk'iyo uri gukanika ukoresha imbaraga z'umubiri ariko wenda n'iz'ubwenge zitari nyinshi ugereranyije n'iz'umubiri ukoresha iyo uri kuririmba cyangwa se uri guhanga ukoresha imbaraga z'ubwenge cyane kurusha imbaraga z'umubiri uri kubyumva icyo kintu nacyumvise iyo uri kwandika indirimbo ubwonko nibwo bukora cyane kurusha imbaraga z'umubiri ukoresha iyo uri gukanika ukoresha imbaraga cyane kurusha imbaraga z'ubwonko ukoresha utekereza iki ku bwenge uburyo abantu bakoreshamo ubwenge n'uburyo bakoreshamo imbaraga ubwenge abantu babukoresha nabi bamwe na bamwe hari n'ababukoresha neza rero imbaraga z'ubwenge nizo zikontororeza umubiri iz'umubiri ntabwo zakontororeza ubwenge icyo kintu cyumva njye rero ngerageza gukoresha iz'ubwenge kuko ari nazo zikontororeza iz'umubiri noneho hakaba hari ikintu cyitwa mekanike mo ni izo zo n'imbaraga zisanzwe mu bukarani ushobora gufata igifuka ukacyikorera ariko ntumenye ukuntu uri bugihindukize bitewe n'umuryango ugiye kukinyuzamo njye rero nkunda gukoresha iz'ubwenge kurusha iz'umubiri kubera ko iz'ubwenge nizo zikontorora iz'umubiri kurera neza ni ukurera gute kurera neza icyo kibazo kirakomeye cyane kurera neza ni ukurera abana wa mwana waharira umwana wawe neza gute watoza umwana wawe neza iki ni iki kintu cy'ibanze wavuga uti uyu mwana umutoje iki kintu ni ukurera umwana mu buryo wenda wowe utarezwemo ukamenya uburyo warezwemo ukabinononsora ku buryo ubimureramo tuvuge nimba nararezwe burokore nkakura nkamenya ko barokore bamwe babeshya abandi bari gushaka amaramuko ni ugufata uburyo warezwemo ukabunononsora kugira ngo uburemo wabyayemo ibyo ni ibyo ngibyo birahagije kuba umugabo nyamugabo ni ukubiharanira utekereza iki ku gusaza ubwo wenda tubijyane n'urupfu
kuko umuntu agenda naho ko wangana gukira muto ya muri za 2010 cyangwa 2000 ntabwo ari kubunga ubumeze kugenda ukuru kandi ko imyaka gusaza rero ntibye yabindi nkomeza kugaruka umuntu menya gusaza utanduranyije cyane nabantu nabantu oya kwanduranya so si henere gas inkoko nabantu barakubwira ngo ujyamenya gusaza utanduranyije cyane urumva ushaje neza wasaze nta kibazo ufitanye n'abantu ni nabwo iyo witabye imana bavuga ngo cyakoza abantu kandi ukamenya ko abantu bakunda umupfu bakunda umurambo iyo yari umwana mwiza niyo waburi mideni karitsiye yose bose ati yari umwana mwiza cyakoza agiye twaye tukimukeneye kandi abandi bati ahubwo agiye twaye yarabangamye urumva kubera iki abantu bakunda umuntu wapfuye ntiryarya nyine abantu si byo mpamvu nakubwiye se bana n'umuntu umuzi abantu reka ngo he story imwe umuntu ashobora kurwara akabura ibiryo akabona imiti akabura ibiryo bimwondora kuko urabizi ko imiti kunywa imiti utarya na cyo cyose akabura ni ikiro cy'umuceri kimwe abantu yabasaba icyo kiro cy'umuceri kugira ngo akomeze abeho bakamutera umugongo ariko yamara gupfa kubera yishwe n'inzara yabuze cya kiro cy'umuceri amavuyo yita agaparika mu ntara bagatega nimba b'i Kigali bakashashyana bakajya gukoresha amasanduku bakavuga ukuntu bari bujye gukaraba bakiyakira yapfuye kubera kubura ikiro cy'umuceri bakagenda bakagura amasima njyewe ndi butangaye n'aya njyewe ndakora iki urumva abantu barangiza famiye runaka iragenda muri kwasiteri nzayishyura kandi ku bitaro yarabuze n'umuntu ushobora kumuha igihumbi kumva umwana w'umuntu nicyo mvuga rero nge inshuti rero uyimenyera mu bya so bundi ubwo mbikoze ntipfisha bagahurura nkabanza nkabanyuramo mwese nkuguza bibiri rwose muri iyi minsi nta kigenzi ntipfusha nkabona noneho ku gihe cyo kuza gushyira mu isanduku waje muri vewiti watanze n'ibihumbi ijana nkahita mvuga nk'ijambo nkabyuka nkababwira ati mani nababonye wowe nkubone wawe nakubonye n'utwo dufaranga twawe tujyane nawe wari uzi ko mpfuye toka ibyo rero niyo mpamvu nkubwira ngo abantu ntago bakunda uwapfuye bakunda umurambo urupfu umuntu yarwigiraho iki urupfu ni isomo ryiza kandi ni defense y'ubuzima bwa muntu niho graduation ni aba yagraduate urupfu ni graduation uvuga nta kindi kintu cya nyuma wayongera kwiga ku isi we abarangije kwiga abarangije agatusiga mu kindi kigo tukikomereza ariko iyo ugraduatinze nabi amanota yawe nyine urayumva ni ugusiga inkuru mbi musozi ati kigiye ariko cyari icyambuzi aterega n'ubundi ati uburaya bwe ntibwabe bumusiga amahoro urumva uba ugraduatinze rero cyo nabwira abantu mugerageze mugraduatinge neza ukunda kuvuga ngo ishuri ry'isi isi ni ishuri wabisobanura gute nk'ibyo byose turi kuvuga isi ni ishuri urupfu ni graduation y'ibintu wigiye muri iryo shuri nimba warabara muri refe wararyaga ufite inda nini tuzasigara tuvuga ati nubwo yanditse igitabo cyiza ariko yaryaga turibuka y'ibi inkweto sha urumva rero nibyo mvuga wemera ubuzima nyuma y'ubu buzima ntabwo nemera kuko sindagera nyuma y'ubu buzima simbizi utekereza ko si umuntu apfuye ajya ntabwo mbitekerezaho
Ya graduatinze se nyina sinza kazabona bamuvuga neza bamuvugana we aragraduatinze aragiye situze bamuvuga nabi bamuvuga neza basigaye bimutwaye iki ko tutazi yajya kuntu bigenda bimutwaye iki simbizi simbizi bakuvuga na formula yabyo tuzi ariko icyo navuga nuko ya graduatinze neza niyo bamuvuga neza basigaye nta nyungu bimugiraho yagiye ariko bishobora kuzigira ariko bizishobora izo nyungu zishobora kuba kubamukomotseho ku nshuti ze cyangwa kuki we bayigende ariko nimba ya graduatinze nabi still nimba yari igisamba bizagira kungaruka kuri ba bantu bagendanaga kuko baribanaga ariko nimba yari umuntu mwiza abagiye neza abagraduatinze igitabo neza utekereza iki kugukira no gukena gukira ni mu mutima no gukena ni mu mutima gukira si mu mufuka mu mutima gute tushobora kuba ufite amafaranga menshi ibyo bita ubukire ni amafaranga ariko ugasanga mu mutima urakennye uri umutindinya kujya kubera iki ba bantu Niye nyamaswa ukunda kurusha izina maji imbwa imbwa isomo rikomeye twayigiraho ni iri imbwa ibana n'abantu icyo ni cyo cya mbere nkubwiye abantu wumva ukuntu impamvu nakubwiye ngo ni ndi imbwa imbwa ibana n'abantu neza ibwiye ngo genda hari irage yo ibana n'abantu neza nihamagayira iraza imbwa rero niyo tungo ryonyine rinanye nsipira igihanganira umuntu wari wumva umuntu hari abazamu nzi biba aba bose babo bashebe wari wumva imbwa yibye kubera ko izi ko umuntu ari ikintu cya danje ibana nawe arayigaburira ntikuri icyo kurya ntiicumbitse ntago wari wumva umuntu ngo imbwa ngo yishyuye inzu y'ubukode imbwa ni ikintu cy'icyitegererezo noneho niyo ushatse gukinisha nyirayo iguhagarara urashaka kumubitira umuntu ungaburira urashaka kumwiba asubire hasi nge nzarya nte urumva imbwa niryo tungo nkunda hari umufilozofe avuze ngo imbwa ntabwo burya ngo yibona nk'imbwa ngo ahubwo ngo yarigiye ireba abantu ikabona nitwe mbwa nicyo nakubwiraga nye yego ni wowe mbwa kuko nimba se ugiye mu kazi ukirirwa ukorera amafaranga batuka ku kazi bagira iki ariko waza ukayigaburira surira imbwa nye yo yibereye aho nta nzu yubaka rero bivuze ngo imbwa iyo iri kumwe nawe ibibona nawe uri imbwa kubera ko niyo bose ahubwo wowe uri imbwa nyine ibyo bintu byumve ni wowe mbwa kuko yo bitwaye iki uragura umuriro ibicanye amatara zenguruka mu gikari yereza inyama niyo waba ari byo washigaje ye ariko yo ugenda ukujya guhigahiga uyigarure nonese ubwo imbwa ni iyi amahirwe n'umwakubyizera gute amahirwe ngira ngo Dr. Muyombo Thomas yarabivuze amahirwe tuyiruka inyuma adukwepa ariko inyuma yacu natwe umwaku utwiruka inyuma tukwepa ariko iyo ugoswe muri urwo rugendo rwo kwiruka ku mahirwe umwaku ukagucakira ugucakira ugucakiye kuko umwaku ntabwo ujya upfa kurekura iyo wagufashe ariko amahirwe tukanayarekura uri kubyumva twebwe amahirwe dushobora kwirukanka tukayafata ariko tukayarekura akongera akiruka ariko uyu mwaka wagufashe biba byarangiye nicyo mbitekereza utekereza iki kuguhatana guhatana mu bugoryi urabona hari ikintu cyitwa ngo ishyari ryiza hari uguhatana bigambiriye gusebya umuntu cyangwa kumuharabika cyangwa kumurengaho ugamije kubanza gusenya ibye
ngubone nawe kwerekana ibya hakaba no kuvuga ngo uwakora ibyanjye nkarebera kuri uriya muntu niriwe njya kumuharabika cyangwa kumuvuga nabi ibyo nicyo cyitwa guhatana ari uguhatana nabi no guhatana neza ukavuga uti dashimuye guzira modoka sha reka nanjye nkore cyane nanjye wena nzagure irenze iriya ye ariko ntago ngomba kubanza kugenda ngo tume n'ibirahuri by'iyadashimu asubire hasi wenda twese tubibure wenda ntayo mfite nawe ntayo cyatuyitwike rero guhatana buri ubwoko ubwo nyine bubiri amajiro nagushimira sinzi niba hari ikintu wabwira abakunzi bawe hanyuma soreza ku kantu k'amahame burya buri muntu wese agira amahame agenderaho nawe ushobora kudusangiza amahame nkangahe wabwira n'abakunzi bawe icyo nabwira warumbajije ku mahame amahame ya mbere ngenderaho y'ubuzima bwanjye ni uko buri muntu wese ufite amatwi akora neza akaba afite amaso areba neza uwo muntu amfitiye amafaranga agomba kuzama ngo gute ibyo bimenye umuntu wese ufite amaso n'amatwi akaba areba akaba n'abashaka kumva amfitiye amafaranga atarampa wenda hari n'abayampaye agomba kuzayama uri mu kazi koze wumva kuba ufite amaso ukaba ufite n'amatwi ufitiye mula aho ngaho uri ayo niyo mahame yanjye ubugomba mbivuze kugira ngo n'urundi rubyiruko rwose rubyumve rutekereze uko rwakora akazi uri kubyumva rukora akazi batacanguye akazi ngo akagakara ushobora kuba ufite amaso ubwo ushobora gutwara imodoka nimba ufite iyo modoka ishobora kunyura mu biziba nshobora kuyoza ukampa amafaranga yanjye mfite nshobora kuba wambara inkweto nkaba nzi kudoda nakoroshe uzi kureba ko zacitse kandi nshobora kugusobanura uko nazidoda uzayama buri muntu wese agufitiye kandi buri evan upfa kuba ufite amaso n'amatwi uvuze ikintu cy'ubumenyi reka tunagisohoreze wenda ubona ikiganiro cyabo kirekire nacyo namenye ko uyu mutwe uyu abantu barawitiranye akamaro kawo barakitiranye hari abazi ko ari ukwambaraho rinete hari abazi ko ari ugushyiraho amaherena hari abazi ko ari buringi ikepe bandana kwiyogoshesha ibisage uyu mutwe akamaro kawo ni ugutekereza gusa gusa ibindi ni utudeseri ni nk'uko wakubaka inzu ugateraho akarangi ushatse iyo nzu ikintu imaze ni ukuyibamo gusa abikoreraho ibijerekani iyo nzu idateye irangi igomba kuba wayibamo idasakaye aya inzu kugira ngo yitwe inzu ibisakaye urumva ariko itarimo amadirishya wayibamo yego ariko imana yaduhaye uyu mutwe hari abavuga ngo ndashyiraho ngo Louis Vuitton ngo agakepe ka fresh biriya ni umurengwe w'indengakamere ushobora kugashyira ariko tekereza wagakuye he kandi nta umutwe impamvu ubona uzanaho uruhara ni uko hari igihe uba wakoreshejwe wari wabona umuntu azana imvi z'ubucakwa ni hano aha hantu hitabweho hasi ubucakwa ntabwo bujya buzana imvi zazimbwira nuzibona urumva imvi ziza ku mutwe dore uyu mutwe gusa reka tubivuge tubitsindagiye imana yaduhaye uyu mutwe ngo dutekereze ubuzima bwacu gusa nushyiraho ingofero njyewe ntaribyo ibyo ni ibyawe ariko umenye ko utwikiriye ibitekerezo imana yaguhaye kuri uwo mutwe nta kindi
aho wari wone mu motari wambaye casque kwivi ayishyira ku moto kubera iki kugira ngo niho boro zose dore n'ikimenyimenyi bawuciye birangiye baguca akaboko ugakomeza akaguru ugakomeza amaguru akavaho yose n'intoki byose dore iki kiboro umutima barawuhindura barakubaga bakaba baguye izindi mpyiko nibamenye warumva umuntu bahaye umutwe cyangwa ubwongo ntibibaho dore rero dore moteri yacu ngiye kandi iyo ukoresheje nabi kunyinga ubuzima bwawe bugenda nabi ukoresha neza ubuzima bwawe bukagenda neza dash dash mwakoze cyane.